Turabasuhuje abakunzi ba Ituze Official. Official. Murababona ariko aba ni abakinnyi ba Sekibi. Naje mutangibagirwa sha, naje mutangibagirwa. Aba ni abakinnyi. Ba Ituze Official. Iyo bamwita Nzamuye. Njyewe. Ni mama. Mikenyeri. Banyita Abo baje mu kiganiro cy'Ituze. Rero abakunzi bacu kuri Ituze Official, turabasuhuje cyane. Musuhuze abakunzi bacu. Turabasuhuje. Gukande kukorera. Mukore subscribe, muri abakunzi bacu, kandi filimi izakomeza, ni filimi y'uruhererekane. Turabasaba rero gukanda subscribe. Kagurya. Hanyuma mugakanda n'iki? N'akazogera, kugira ngo filimi tujye tuyishyiraho uhita uyibona ako kanya. Agashayaringa ugasangira. Share na comment. Na comment. Na comment. Ehe. Vuga subscribe. Subscribe, ahantu hose mujye muhagera. Vuga subscribe. Subscribe, mujye muhagera. Vuga ngo Subscribe muje muduha na views. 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 Viru. Bajye baraguha views. Subscribe. I'm sorry. Uyu mujama niko avuga, mwabyihanganira. Murababona na Arene. Mukande Ari subscribe. suza abakunzi bacu. Suza abakunzi bacu. Eh? Ari. Uyu ni chéri wanje, ariwe mo bebe. Hanyuma rero abakunzi bacu, Nanjye turabakunda. kabasuhuze. Murakarama, muje murakanda kuri twa tuntu uko ari dutatu. Nakazogera. Akazogera mutakibagiwe, like, share. Inkunga yanyu rwose ni inkunga ikenewe cyane, bizadufasha namwe bizabafasha. Nta kindi Kugira tubasaba ni mwishime. inkunga. Kugira mwishime. Ugakanda kuri subscribe. Cyaca. Nta yindi, ni inkunga yanyu niyo dushaka. Reka tugire akantu, hari akantu nshaka gusaba abakunzi bacu badukurikira. Akahe? Abakunzi bacu, mubona ari iki twakongera muri Sakindi kugira ngo mubashe kwishima? Manuka hariya epfo muri comment utange igitekerezo cyawe. Igitekerezo cyawe turacyumva kandi tukagerageza gushyira mu bikorwa ibyo mwadusabye. Turabakunda cyane. He, ngano tubwire nawe. Niyo gutega. Ikindi twabasaba, nk'uko mugenzi wanjye abivuze, ni iki twakosora kuri filime ya Sakindi? Aho. Kandi kuri comment, hanyuma muduhe ibitekerezo. Turabakunda cyane. Nuko nuko. Niko bimeze.